icyumweru kiza Kristo bavandimwe ni icya mbere cy'igisibo mu minsi 40 buri kimwe cyatwumije ijambo ritubwira ngo muhindure imitima yanyu change vocœur niyo mpamvu ntangije indirimbo by'umwihariko y'igisibo koko bitubwira guhindura imitima yacu kugira ngo Imana ihabwe umwanya w'ibanze umwanya wa mbere mu buzima bwacu yoza dusoboza gutsinda bikaturinda ibigeragezo buri mwaka twinjira mu gisibo tuzirikana ibigeragezo cyangwa se ibishuko Nyagasani Yezu Kristu yaciyemo uyu mwaka ni mwivanjiri ari ku mutwe wa kane rimwe kugeza kuri 13 batubwira Yezu ngo akimara gubatizwa yuzuye Roho Mutagatifu ngo ayoborwa na shitajya ayoborwa na Roho Mutagatifu amwohereza mu butayu kugira ngo ashukwe na sekibi yuzuye Roho Mutagatifu agiye mu butayu ayobowe na Roho Mutagatifu ari kugira ngo ashukwe na sekibi Roho Mutagatifu se ashobora kutuyobora mu bishuko cyane rwose yaho dushobore kumenya ukuri kw'ibintu ariko no kugira ngo bibigeragezo bigeragezo ni igipimo cyo kureba aho duhagaze hagati yacu n'Imana no hagati yacu na bagenzi bacu bijyana n'umubano dufitanye gushukwa na sekibi ese sekibi aradushuka cyane rwose ndetse na Yezu yashoboye kumushuka kubera ko gahunda ye ni uguca umubano wacu hagati yacu n'Imana no gusenya umubano dufitanye n'Imana yacu ayobowe rero na Roho Mutagatifu mu butayu noneho ngo amara iminsi 40 asenga iyo minsi 40 irangiye arasonza arangije iminsi 40 agiye kwinjira mu butumwa bwe kugira ngo atangire yamaze inkuru nziza aho ngaho muri izo ntege nke niho sekibi amutegeye niho sekibi amusanze sekibi amusanze mu ntege nke amusanze nyuma y'iyo minsi 40 niko akundi nyine hari n'abasanga umuntu mu ntege bakamutwara mu bitekerezo byo twamutwara mu myumvire ye abantu benshi bagwa mu byaha biremereye akenshi bafatira mu ntege nke ufite intege nke urashaka amafaranga kora iki n'iki maze nyaguhe uri umuswa mu ishuri wowe nta kibazo ngwino turyamane uri umukobwa maze ngo uhamanuta ufite ubuke n'ubu hariya hari inzira yo kwiba genda ugiye ugerageze ibyo ukoreho turagabana bango gufatira umuntu mu ntege nke ese uri umurwayi ufite uburwayi ufite ubumuga uri mu byago bakakwegera bati rwose ubungu twebwe kutubona uko nguko tuje turi ba Yesu ubwe tuje kugira ngo ushobore gukira icyakora ngwino mu byacu ube muri biri urimo kuko Imana hari itavuga gufatira umuntu mu ntege nke ha mu bijyana n'ukwemera ha mu bijyana n'ibintu ha mu bijyana n'ubuntu cyane cyane bikarushaho kugira ingufu iyo wafatiye umuntu mu ntege nke mu bijyana n'amarangamutima le sentiment umuntu ari mu ntege nke yabuze urukundo umuntu ari mu ntege nke umubabwa akundanaga yamutaye umuntu ari mu ntege nke kubera ko wenda ababyeyi batamwitaho cyane urese akashobora guhera aho ngaho akaza ari intumwa ya sekibi akamutwara mu bye kuko nigeze ngirana ikiganiro n'urubyiruko batari ko Yezu ko yagize Imana shitani ikaza ikamusanga aho yari ikamuvugisha bya bintu bitatu byose nibura akayibona twe tuzabona dute ko shitanije itugana ya ngo dushobore kuyirinda ni ikibazo kiza cyane kugira ngo ubishe ko na Yezu ubwe ashobora kwatera na shitani yabonye gutyo uretse ko nyina ari Imana arayibona akayibona ije imugana ariko ibishuko nyakuri ntabwo uzabona shitani mu isura ryayo ahubwo uzumva uzayumva muri wowe igushukisha amarangamutima yawe cyangwa ifite abantu ikoresha babe nk'abacakara bayo akaba ari bo rero ijya gushukisha iza kugukoresha kugira ngo ishobore kugushuka Nyagasani Yezu rero akubitanye n'ibishuko bitatu
yose bigatangira yumva ngo niba uri umwana w'Imana icyo ni ikintu gikomeye cyane niba uri umwana w'Imana niba uri umwana w'Imana tegeka iribuye rihinduke umugati icya kabiri nzaguha gutegeka biriya bihugu byose ubona ngwe n'ubukire bwabyo kuko nabihawe kandi nkabigabira uwo nshaka wowe icyo akora upfukame undamye mva ngo biriya byose n'ibyanjye upfukame undamye icya gatatu rero niba uri umwana w'Imana ngaho simbuka abamarayika baragusaba bishuko bitatu bishuko byinjira mu mubano uko tubanira ibyaremwe ibintu byo muri iyi si uko tubana hagati yacu abategekwa n'abategeka umubano wa kivandimwe wo kuba kivandimwe wahindutse abatsindwa n'abatsinda uhinduka abategekwa n'abategeka uhinduka abakandagirwa n'abakandagira mbega cyo ni igishuko cya kabiri kubicyamamare kuzo n'icyubahiro ushaka icyubahiro ku buryo bushoboka ubwo aribwo bwose igishuko cya gatatu rero ni umubano wacu n'Imana gerageza Imana kugira ngo isi yose ibone ko Imana uri umwana wayo koko ari Imana nk'umubyeyi wawe ibishuko ari bitatu rero buriya mu by'ukuri bibumbiye muri kimwe cyonyine igishuko cya Yezu Kristo ari guhabwa ni ukumubwira nta kindi bita mu gifaransa ngo tentation messianique ni ukuvuga ngo igishuko cy'uburyo bwo kuducungura Yezu ari mu kigeragezo ashobora gukoresha ububasha bw'Imana koko agafata amabuye akahindura imigati icyo si ikintu gikomeye cyane ashobora kubigaburira isi byose uko byose n'ibyi agashyiraho n'abateka ashaka gukora n'ibyo ashaka ashobora no kwerekana ku buryo budasanzwe ko afite ububasha agasimbuka isi yose ikabibona ibyo ni byo akabikora agamije kugira ngo akize isi ni ukuvuga ngo icyamuzanye ni ugucungura abantu no gukiza abantu igishuko rero kiriho kiri aho ngaho ni ukuvuga ngo ese nkoreshe bwa bubasha nk'Imana cyangwa nyure mu nzira data yahisemo ariyo nzira y'urukundo nkagenda gahoro ngafata umubiri wa nk'uwabo ngaca mu nzira nk'izabo ngemera ngapfira no ku musaraba noneho nkabere ku buryo busya iyo mana yigaragaza kuko umuryango wa Isirayeli wari uzi ko Imana nyine ifite ububasha ko niramukije igiye guhonyora ababakandamije bose igiye gukoresha imbaraga ikerekana ko nta mukene uzongera kuba muri Isirayeli ikerekana ko buri wese azanywa akarya n'inyama ziremereye nk'uko umuhanuzi Izaya yabivugaga bakanywa amadivayi aryoshye bakagira bate mu gihe abandi hanze aho bari guhekenya amenyo bari gukanja amanywa Yezu rero icyo gishuko ni cyarimo nkoresha izo mbaraga n'ububasha ngaragaze ko yamana bajya bavuga ndiyo ndiyo koko cyangwa nshi mu nzira data yagenye inzira data yagenye nta yindi ni uko ugomba kwicisha bugufi ugakora ukumvira ugushaka kwanjye kugeza igihe no ku musaraba uhagera kuko amaherezo uzabigabira bose nuca muri iyo nzira y'umusaraba ntawe uzaba yatsinzwe ntawe uzaba yatsinze ntawe uzasubiza ntawe uzagomba gusuzugura undi ntawe uzaba utegeka abandi ntawe uzaba uri munsi y'abandi ahubwo hazatsinda urukundo maze intambara yabo ihindukiye kurwanisha urukundo Yezu rero birumvikana yahisemo umugambi w'Imana yahisemo ugushaka kw'Imana yahisemo guca mu cyo ise yifuza mu guca mu cyo ise yifuza rero yagombye nyine guhangana sekibi akaba agomba kuyitsinda igishuko cya mbere rero ni cya gishuko nyine gisanzwe kwerekana ko ufite ububasha ndengakamere kugira ngo ushobore kugira icyo wifuza cyose kabone nubwo nk'uko bakunze kubivuga waba ugurisha roho yawe ukayiha shitani icyo nkeneye ni ububasha bwo gufata amabuye nkayahinduramo imigati ububasha bwo gukora ibintu byose byo muri iyi si nkabigenza uko nshaka abantu bose bakabibona
ubwo bubasha rero Yezu igishuko yarakigize nawe kuvuga ngo niba mfite ububasha bwo kuba nafata amabuye ngahindura nk'imigati ni cya gishuko gikomeye cyo kuvuga ngo n'uyu munsi kiriho dukoresha ibintu Imana yaremye tubibyaremo ku buryo bwacu n'ibindi biciye uko biri na kamera Imana yabiremanye ibuye ni ibuye ntibyaremewe kuba umugati umugati ni umugati umugabo ni umugabo ntiyaremewe kuba umugore umugore ni umugore ntiyaremewe kuba umugabo noneho igishuko kiriho ni iki nyamara burya abagabo babiri bashobora kubana urumva muri kamera Imana yaremyemo umuntu ibyo ntibyarimo ariko umuntu aravuga ati ariko ubundi ko nshobora gukoresha ubwenge bwanjye n'ubushobozi bwanjye akora ku buryo abagabo babiri babahana abagore babiri bakabana ndetse no mu mategeko y'Imana ndetse no mu mategeko bagasezerana no muri Kiliziya harimo abatangiye kubitekereza batyo mu burwayi bwabo bakerekana batyo ubukene bwabo bwo mu mutima wo gushaka kuvugura itegeko ry'Imana ku bushake gushaka gufata kamere uko Imana yiremye ukayihindura icyo ushaka muri kino gihe hari igishuko cyadutse cyo gushaka ngo gushakisha uburyo ngo mu bushakashatsi bwa siyanse n'ubuganga n'ibiki uburyo abantu bakoresha ngo imbaraga z'abantu abantu ntibazongere gupfa ubakarama ntibazongere gupfa ibyo byose ni uburyo bwa sekibi bwo gufata kamere Imana yaremeye umuntu ukayihindura uko ushaka Imana igategura ibiti by'amashyamba igategura ibiki n'ibiki wewe wabona igiti ukavuga uti kiriya giti ariko buri wagicamo ubuhiri ntagikubita umuntu akaba arapfuye ntabwo ari icyaremewe ariko wowe kubera ububi bwawe bya bishuko byakubanye byinshi n'ubwo ushobora kubikoresha ukabigenza utyo muramuzi umugabo witwa Einstein wavumbuye uburyo bwo gukora ziriya za bombe kino gihe ni gihe bigezweho byo gukora za bombe atomike rurimburambaga wabikora yaravuga ati mbona abantu baruha cyane basenya amabuye bari gukora imihanda wavumbura ikintu cy'igiforumire bazajya bakoresha bakajya batiga mu ibuye rigasimbuka ariko amaze kubikora gutyo we Abanyamerika baza gufata bya bindi yari yabo ariko bino bintu wabikoresha byamara imbaga byahirika imijyi tukabona uko dutsinda isi yose babikoresha Hiroshima na Nagasaki maze imijyi barayitsemba nyine Einstein ngo yari inzapfa akibabazwa no kubona ashoboye kuvumbura icyo kintu cyarimbuye imbaga ariko mu mutima we yarazi ko avumbuye ikintu cyiza icyo gishuko cyo gufata iby'Imana yaremye ukabikoresha uko ushaka kugira ngo ushobore kubitwara mu byifuzo by'abantu nacyo ni igishuko cyo gusimbuza Imana siyanse gusimbuza Imana ubuhanga n'ubumenyi gusimbuza Imana ubushobozi bwa muntu noneho umutima yaho ubogamiye akaba ari bujyana cyo ni igishuko cya mbere ya murumva ko n'uyu munsi ari igishuko gikomeye cyane icya kabiri ni kiriya nyine Nyagasani Yezu bamubwira ngo ijuru n'isi byose bishitana ati byose ibi bihugu byose we ndwiye ikibazo byose ni ibyanjye nicyo navugaga rero nyine ni igishuko washaka kugurisha roho yawe ariko ugashobora kubona byose njyewe icyo nshaka ni uko mbona icyubahiro icyo nshaka ni uko nkiravu icyo nshaka ni uko abantu bose bamenya ko ndiwe icyo nshaka noneho ukagera ubwo bubasha ushobora kubukura no kwa sekibi no kwa shitani ntibatangaze ibi ngibi no mu rwego rw'iby'idini kino gihe hari abasigaye babikoresha si ko bajya gushaka izira mbaraga zo uko isi cyo bita gukora ibitangaza n'ibiki mu bapfumu no mu baruzi no mu bandi bose ati icyo ushaka cyose ntigereho ariko mbona ububasha murabibona nyine umuntu mukaba mfitanye ikibazo akavuga ati mfitanye nayo ikibazo oya njyewe nashaka pfaveho inzira nanyuramo yose ni igishuko kibi cyane cyo kwerekana ko uri umunyabubasha ariko ububasha budakomotse ku Mana icyo gishuko Yezu yagize rero nicyo ngicyo ngo upfukama wowe gusa undamye ubundi guhibonetse byose ni bangahe se bapfukamira abantu
ngo bashobore kubona imyanya mu butegetsi. Nibangahe se bapfukamira abantu ngo bashobore guhuguza utw'abandi. Nibangahe se bapfukamira abantu kugira ngo bashobore kugirira abandi nabi. Nibangahe se bapfukamira abantu kugira ngo bashobore kubona ibintu. Nibangahe bapfukamira ikinyoma kugira ngo ukuri gushobore kubambwa kuko ku ntebe y'ikinyoma nyine. Nibangahe bazamuka no mu nzego muri muri kiriziya ibamo bazamuka no mu nzego bafite babanje kugurisha abandi, babanje gutamba abandi, babanje gutungira agatoki abandi, babanje gushashariza abandi, akagenda akagira aho ashaka. Mu by'ukuri yashobora guca mu yindi nzira yoroheje. Oya, icyo ashaka ni ukuhagira vuba kandi byihuse, kabone n'ubwo roho yabigurishijwe, kabone n'ubwo hagira abantu babigwamo, we apfa gutumbagira mu nzego. Ijambo cya gatatu ni ukuba icyamamare. Kino gihe bigezweho kuba icyamamare. Kuba icyamamare uburyo bwose bushoboka mpfa kumenyekana, inzira nanyuramo yose mpfa kumenyekana. Muramuzi undi witwaga Ariaca cyangwa Ariaca biterwa n'ubivuga. Ni wa wundi mu 81 warashe Papa Yohani Paulo wa kabiri mutagatifu. Bambaje ati se kuki warashe Papa? Nagumya gushaka ikintu cyatuma menyekana mbi cyamamare nkakibura. Ndavuga nti nindasa papa uko biri kose abantu bose bazamenya nzaba nabaye icyamamare. Nibyo rero abantu benshi barwanira kuba ibyamamare kino gihe. Turabizi bagambanira bene wabo mufitanye umushinga wo kugira icyo mugeraho, ukareba ukabona aho bukera kanda kuriya kurusha impano, kwandusha impano kwaho bukera buzamenyekana mbere. Narebye ukuntu mukuraho kugira ngo nzamuke njyenyine. Urabizi ko na kino gihe bibaho abantu bakari babiri bafatanyije umushinga mwakarimbura mugenzi we kugira ngo bari uzakomera. Kugira ngo menyekane maze kuba mu gitekerezo cya Ariagusa wa wundi warashiye ni Papa Yohani Paulo wa kabiri. Ariko muri iyi si uburyo ni bwinshi cyane cyane kino gihe gusebanya kugira ngo umuntu azamuke noneho kurinda mva kugera ku ikuzo, mva kugera kumenyekana, kuba icyamamare. Nsimbuke isi yose ibone ko ari njyewe, aba ari jyewe uvugwa njyenyine. Ni igishuko nacyo kitoroshye kuko muri iki gihe cy'amavideo n'ibiki byose nayo kigishuko nayo kiriho nyine kiriho. Noneho Yezu yabishuka biciyemo kuko wa mugani muri isi hariho abantu babiteguye no kuba bakwijugunya hejuru y'urukuta kugira ngo bagaragare. Roho Mutagatifu mu Banyakorinto aratubwira nyine ko hari abantu bashobora gutwika n'umubiri wabo ukagurumana kugira ngo bashobore kuvangukanaka rwose n'icyamamare. Yari nta rukundo nta kiba kirimo. Iyo bishuko byose rero yabiciyemo ari uko tumaze kubyumva mu by'ukuri ntibigarukira kuri Yezu, ahubwo ibishuko Yezu yaciyemo kiriya gihe uretse gushushanya ubuzima bwe bwose yagombaga kunyuramo, ahubwo ngiye nayo biri kutubwira ngo nawe reba, ntasubiza amaso inyuma urebe ukuntu ibishuko bikora. Ibishuko bikora bite rero? Twabibonye mu ntangiriro. Ibishuko bikora bite? Ibishuko bigendera ku byifuzo byacu, bigendera ku byifuzo byacu. Noneho ibyifuzo byacu ukabuzi n'ukuri ariko umuntu agomba kubaza ukuri kandi tuba tukuza ubundi ukabuza ikizi ugomba gukora wenda ukabona kukigeraho bizatinda ari ukavuga uti nta yindi nzira buriya nanyuramo wenda itanemewe ariko nkakigeraho ko nshobora gukora akazi nkazakira. Ariko nibyo nakira vuba kurusha gukora akazi. Igishuko uba uzi ikizi ugomba gukora n'inzira yo kukigeraho uyizi ari ugaca ku ruhande kubera gushaka kwihuta no gushaka kubigeraho vuba cyane utagombye kuruha. Tugatandukanya rero nyine igishuko bitandukanya n'icyaha. Igishuko buri wese arashukwa kuko ni ukuvuga ngo hari icyiza wifuza kugeraho n'uburyo wifuza kukigeraho. Icyezi yifuza ni ukuducungura. Uburyo agomba kunyuraho isi yamuteguriye ni uko azaca ku musaraba kugira ngo ducungure. Noneho iyo aza guca mu yindi nzira
wenda yashoboraga no kubigeraho ari ingaruka zikaba mbi kurushaho n'uko igishuko gikora. Ye ndashaka gukira, ndi kubona biri gutinda, wajya gutegera abantu mu nzira tukabica, twanyaga amafaranga bafite, twazamuka tugakira. Ariko si amaherezo, ndabizi koko hari benshi bibwira ko bakiriye ku by'abandi, ku bisahuro, ku byibano, ku bucakura, ku manyanga, ariko bafite amaso mazima babona ko muri kiburi isi turimo nta utwara umwenda, ahubwo bigera cyo kwa no mu gihe tukirimo duhumeka ukajya ubona rwose ingaruka zikwenda ziba kuri abo bantu bagiye batwara iby'abandi. Igishuko ni uko cyiza, igishuko cyangwa ikigeragezo ubuze ukuri, noneho ibyifuzo byawe bikaba wabitwara mu murongo mubi bitewe n'uko wifuza kujya kuri icyo vuba cyane wihuse. Icya gishuko, umusore n'umukobwa barashaka gusezerana kubana, igishuko kikabaza n'uri ko tuzabana kuri uwanjye baje tukaryamana. Ikindi rero igishuko kigendera ku mashusho yawe, kino gihe ni nabwo tubibona cyane. Igishuko kigendera ku mashusho ngo shitani ifata Yezu iramwereka ngo reba kwa kuntu shitani yafashe Eva imaze kumwereka ku imbuto y'igiti cy'ubugingo, Eva ngo arakireba abona ari cyiza, kiryoheye, kiryoshye, n'amaso ubwacyo kiryoheye kureba ku maso, ariko akabona cyanatanga n'ubwenge yifuza. Igita gisimbukiraho arakirya, ibyakurikiyeho turabizi. Tubikwiye rero kuri Adamu na Eva, tubizanye kuri twebwe. Amashusho niyo kintu cya mbere kigushuka. Dore iriya modoka nziza ya kanaka, yibonye ate se badi ye nayigeraho gute? Noneho kugira ngo wabigenje ute, waracuruje, warakoze, warahembwe, warazigamye, ukumva hari uburyo ushobora kunyuramo kuyibona nawe uhita uyibona. Imodoka yamara kukwinjira hano ukafite uvuga uti nzayigeraho gute? Uriya mukobwa ko ari mwiza, uriya mugore ko ari mwiza, ishusho ikakwinjira mu tukararo udasinziriye namubona gute? Uriya musore ko afite ibintu byinshi yankunda ati? N'amashusho, kureba amashusho ugahita uyihambiraho. Nuko rero bimeze no mu bindi mikiye turimo bibateye ubwoba, kuko amashusho aduhora imbere y'amaso muri televiziyo, muri za YouTube, ku mavideo, ku mashusho, ku biki byose, amashusho muri publicite, mu myenda, mu masoko, amashusho bahora badutera rwose nka za bombe, nk'arizo batwohereza. Rero kino gihe rwose niba Yezu yarashoboye gutsindishwa cy'umugati, kibuye agomba guhindura umugati, nako cyo gutsinda amashusho mabi, agushora ya mashusho, agushora mu kureba abambaye ubusa, bari mu busambanyi n'abari mu burara, intambara aho bari kwicana barasana, ibiki n'ibiki, ariko n'amashusho asanzwe akubwira ngo gura ibi byadutse kino gihe by'abacuruza mitwe, gura gira gutya na gutya, baguturika bagucuranura, ahari nicyo tugomba gusiba kino gihe, gutsinda icyo gishuko cyo kureba ukuntu ibyo by'amashusho n'ibiki twabitsinda. Sekibi rero yavuze nti akorera amarangamutima yacu, ajyana mu byifuzo byacu, akabiyobya bikajya ahandi, noneho ashobora noho cyane cyane kukwereka, reba, itegereze, simbuka, reba uko abandi bari gukira, reba aho abandi bageze, ugenda uvuge n'iby'Imana, yewe naho ibyo waba utabyemera ariko ushobora kugera ku cyo ushaka. Urumva, n'ubwo buryo rero Sekibi ikoresha byamyeho, ariko muri iki gihe birakabije kubera ko nyine ibirangazo byagiye birushaho kwiyongera. Ni iyihe nzira rero yo gutsinda ibyo bishuko? Ni iyihe nzira yo gutsinda ayo mashusho? Amasomo y'uno munsi aradufasha kubyumva. Inzira ya mbere yo kubitsinda ni iyo kwitegereza Yezu Kristo. Ari turebe Yezu. Niba shitani yarahanganye Nyagasani Yezu Kristo ari umwana w'Imana, nta kabuza wowe ntabwo izagutinya. Icyo ni icya mbere tugomba kumva. Iyo yashoboye gushuka umwana w'Imana, ese jyewe izantinya? Ari ugahita uvuga uti Yezu yarashutswe ajya mu butayu, amara iminsi 40 atarya, atanywa, asiba, ntabwo yabikoze agamije kwishimisha.
biri mu murongo wo kudukiza. Mwaravuze mu kanyine ni iyihe nzira Yezu yaciyemo kugira ngo ashobore kudukiza. Biri mu murongo wo kudukiza. Umurongo wo kudukiza rero ni uwo kuvuga ngo uwo Yezu ntabwo yabikoze kugira ngo byanze bikunze nanjye nzabinyuremo gutyo. Oya, yabikoze yonyereke ku bibishuko bizabaho, ariko ko ubwo yatsinze muri we nanjye nawe dushobora gutsinda. Yaturongeye imbaraga mu gutsinda se ikibi mu butayu. Yezu Kristo yaturongeye umutsindo, yaturongeye imbaraga, yaturongeye inema zituma dutsinda ibigeragezo n'ibishuko. Icyo ni ikintu cya mbere tugomba kwishyiramo ngo Yezu Kristo yarashutswe aratsinda, kandi ibyo yakoze byose akabirangiza gitwari, byose nitwabikoreraga ubwo no gutsinda se ikibi dushobora kumutsinda nituramuka tumukomeyeho. Icya kabiri rero ni ukumenya ko uwo Yezu yarayobowe na Roho Mutagatifu. Ntibizagutungure nubona mu gihoni ibintu bisa nk'ibiri kugenda neza cyane cyane mu by'Imana, aribwo ababikurwanya baba benshi, aribwo ababirwanya baba benshi, se ikibi nyine abyura umugara yabona ko ibintu bitangiye ku urugamba rwe rugenda rutsindwa, agenda burabeho agenda buramugana, noneho akaza aje gutera amacakubiri. Uwo ni se ikibi ukora utyo nta wundi. Ntibizagutungure rero nubona imitego ivumbutse mu gihe ufashe ingamba zo guhinduka, wiyemeje guhinduka uvuye mu butayu, uvuye mu mwiherero, uvuye muri weekend y'amasengesho, uvuye mu munsi wose wiri gusenga, ufashe ibyemezo ugeze imuhira, ibintu byahindutse. Niba byahindutse rero minuti uko biri kose Roho Mutagatifu turi kumwe, niba turi kumwe niba ushaka kunyereka ibigeragezo kugira ngo nshobore kubitsinda, araguha rero inzira yo kubitsinda. Niryo shami rya gatatu, ni ijambo ry'Imana. Yezu Kristu yatsindishaga se kibi ijambo rya se. Ijambo rya se niryo akoresha. Umuntu ntatungwa n'umugati gusa, ntatungwa n'umugati gusa. Urashaka gukira vuba, urashaka kwigwizaho ibintu, ariko uzamaherezo kuzapfuka bisiga, roho yawe izajya he? Fata ijambo ry'Imana riguhe kumva ko ibintu ari ibintu, we kuri umuntu kandi ko uri uw'Imana. Haranditse ari Nyagasani Yezu Kristu n'ubundi ubwira sekibi kuzasenga Nyagasani Imana yawe yonyine. Ukoresha ijambo ry'Imana mu gihe igishuko kije kikakuzamo jya kwiba. Ijambo ry'Imana rirakubwira ngo byakumarira iki gutunga isi yose ari ukazatakaza roho yawe, ugatakaza ubuzima bwawe, ugashaka ijambo ry'Imana rigukurira icyo ngicyo. Jya kwihorera. Hahirwa abagira impuhwe kuko bazazigirira. Garagaza ko ufite imbaraga, ko ufite ubutwari. Hahirwa biyoroshye kuko ari bo bazahabwa isi y'umurage. Ibishuko by'ubusambanyi. Hahirwa abafite umutima ukeye kuko ari bo bazabona Imana. Kubona ikintu cy'ijambo ry'Imana gituma ako kanya utsinda ibigeragezo wari ugiye kujyamo, ibyo washakaga kwinjiramo. Uriya muntu ndamwanga icyampa ngo apfe, nimwifurize ineza ababavuma, musabire ababanga. Ukaba icyari kuba ikintu kibi, ijambo ry'Imana rikaguha kugitsinda. Niyo mpamvu ari byiza kumenya ijambo ry'Imana kugira ngo nawe ushobore gutsinda ikibi ukoresheje rya jambo ry'Imana. Ukoresheje rya jambo ry'Imana rikaguha nyine gutsinda. Ntuzagerageze rero Nyagasani Imana yawe. Dukunda kugwa mu kigeragezo nyine nacyo cyo kugerageza Imana. Gerageza Imana. Mu mana niba koko ndi umwana wawe, aho nasengeye kuki utanyumva? Niba ndi umwana wawe, aho nasengeye kuki utanyumva? Oya, none se umwana agomba kugira ibintu akora kugira mu mubyeyi amwumve, cyangwa umubyeyi amwumva nyine kubera ko ari umubyeyi we? Icyo ngibyo nabyo kubimenya, kwiyibutsa ko ntabwo dusenga kugira ngo Imana itwumve, iratuzi rwose, ahubwo dusenga kugira ngo turusheho kwinjira mu bana b'Imana cyangwa se mu bwana bw'Imana, turushaho kuba umwana w'Imana. Ikindi rero kidufasha gutsinda sekibi ni ukwibuka ibyiza byose Imana yadukoreye. Ibyo dusanga mu isomo rya mbere ry'iki cyumweru mu gitabo cy'Ivuguramatema 26 kane kugeza ku 10.
guhora twibuka ibyiza byose Imana yadukoreye. Ubu twari ituro ryawe nk'uko umukurambere yabigenzaga, ugenda upfukamutse isokuruza yari umwaramu, wagendaga yangara asuhukira mu Misiri, aba yari umusuhuke ari hamwe n'abantu bake cyane bari bamuherekeje. Inyuma twarira mu Misiri, ariko dutakambira Imana, Imana yacu iratwumva ituzana mu gihugu kitemba amata n'ubuki. Kwibuka ibyiza Imana yadukoreye mu bishuko. Ibyo uvuga uti iyo nza kwihuta ahantu aha nkabikora uko mbyumva, byose biba byarabaye ingabo nyine kubyara nyine bitabona. Ariko mu gihe iki niki Imana yambaye hafi, impa gutsinda. Cyangwa se nsina ntazi ukuntu bigenze, kubera ko nategereje ugushaka kw'Imana. Kwirinda guhita ushaka ibisubizo byawe bwite, kandi Imana ibereyeho kudufasha gusubiza. Ariko ugomba kwibutsa ibyiza Imana yakugiriye. Abantu benshi bibuka ibintu byinshi bibi, ariko ugasanga kuba ahagaze afite ubuzima adashobora kubona ko ari ibyiza Imana yamukoreye. Kwibutsa ibyiza Imana yadukoreye rero. Icyanyuma ni ukumenya ko se ikibi ngo agenda akagutegereza ku munota wa nyuma. Ntabwo shitani igenda ngo ihere. Oya, Pawulo ni kunyaka cyane Yezu kuzitubwira ngo iyo shitani ishutse umuntu ikabona ayibashira akayitsinda akayiganza, iragenda ikazerera ikongera ikagaruka. Yakugera kugaruka yasanga hakinguye, noneho ikajya kuzana izindi izabuze aho zijya hose. Nabonye irembo namwe nimuze maze mwinjire. Mwezo sikazizana ngo zikarusha wa muntu akarushaho kuba mubi, kubera ko amashitani yose aje kumuturamo. Vara ngo mu gihe cy'igisibo ni ukumenya ko shitani kuriya nyine ngo na Yezu byamugendekeye, ngo iragenda ariko imutegereza ku munota wa nyuma. Kumenya ko shitani ntabwo ikurekura, kandi birumvikana gahunda yayo ni ukutugusha. Ariko natwe gahunda y'Imana yacu ni ukudukiza. Ubwo twuzuye Roho Mutagatifu, muri ibyo bigeragezo byose dushobora gucamo, Roho w'Imana aba ari hamwe natwe. Kugera ku munota wa nyuma rero biba mu gihe cyo gupfa. Nicyo gihe biriya ngo kiremereye cyane mu kuba muri ubu buzima. Ntibitangaje ko umukristo agomba no kwisunga umubyeyi Bikira Mariya. Tubivuga mu isomo ryanda ku Musamariya ngo urajye udusabira tukabanyabyaha ubu n'igihe tuzapfira. Igihe se ikibazo abakajije ibishuko bye, mawe Mariya uzambe hafi kugira ngo nshobore gutsinda. Igisibo rero nicyo ngicyo, ni umwanya wo kubaho mu bigeragezo, ni umwanya wo kubona n'uburyo Imana yacu dutsindira kandi igahora itsinda, ni umwanya wo kubona ko ibigeragezo bigenda byikuba bitewe n'ibihe turimo cyangwa ibyo turi kunyuramo. Ariko ibigeragezo byakubanye byinshi by'uvuga utunguwe n'ingabire y'Imana yabaye nyinshi kurushaho, urushaho kwizera Imana mu buntu bwayo. Iyo Mana rero dukunda kandi dusenga, ni baho umugisha ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amen. Igumye kudufasha guhindura imitima yacu twakire inkuru nziza.